Inkomoko y'insigamugani gutera rwaserera cyangwa bateye rwaserera. Gutera rwaserera ni iki? Batera rwaserera gute? Uyu mugani bawuca iyo babonye abantu basahinda bateye imvururu, niho bavuga ngo bateye rwaserera. Wakomotse kuri Rwaserera w'i Rusororo mu Rukaryi i Kigali, ahagana mu mwaka w'1700. Ubwo hari ku ngoma ya Cyilima Rujugira, maze hatera akanda k'inzara, kayogoza u Bwanacyambwe n'Urukaryi n'u Buganza. Abantu bo muri utwo turere bicwa n'inzara karahava. Mu Rukaryi Rusororo hagaturuka umugabo witwa Rwaserera, akaba umuhungu ukomeye cyane, afite amasaka yuzuye ibigega. Abantu bo muri utwo turere bakajya bamucaho inshuro, ndetse n'abafite ibimasa n'amasuka akabahahira. Inzara iguma guca ibintu muri utwo turere. Bukeye umugabo wari utuye i Buganza bwa Shyiramurazi witwa Rubanguka rwa Mpama, arikora ajya gukeza Rwaserera. Agezeyo ati nje kugukeza ngo unsindire iki cyago cy'inzara. Rwaserera aramwemerera aramuhaka amushyira mu bahinzi be. Bukeye Rwaserera ajya kureba uko abahinzi be bahinga. Agezeyo asanga Rubanguka yihagarariye. Amubonye aramutonganya, aranamutuka cyane ati dore ngo iyi nyana y'imbwa y'umuganza w'umudeshyi ngo irandeheshereza abahinzi? Kabone n'iwanyu mwararimbuwe n'inzara, n'ubwo bunebwe bwanyu. Rubanguka abyumvise ararakara cyane, isuka ayijugunya hasi, aragenda n'inshuro yaciye arayita. Ataha iwabo ishyira mu ruzi. Agezeyo abitekerereza abaturanyi be, ababwira ko Rwaserera ari umugome wasagutswe n'umurengwe bikabije. Amaze kugenda Rwaserera biramubabaza ati nta wundi muganza nzongera guhingisha cyangwa ngo muhahire. Kugeza ubwo uje guhakwa kwa Rwaserera akabanza kumubaza aho aturuka, yamubwira ko aturuka i Buganza akamwirukana. Abanyabuganza babura aho bahahira. Haciye iminsi Rubanguka abagisha inama yo gutera Rwaserera ngo bamunyage ubwo bukungu akangisha. Maze baranga bati ntabwo twakiteza umuntu ejo bitazatugwa nabi mu batware cyangwa ibwami. Abandi barembejwe n'inzara baremera bati tuzamutera ahubwo bazatwice aho kwicwa n'inzara. Nuko ngo bugorobe baboneza i Rusororo ijoro ryose umuseke wa mbere utambitse. Bavuza induru ndende bati umwami yatanze Rwaserera, umwami yatanze. Rubanda bakangukira hejuru, abanyenzara bose babyumvise batanguranwa kwa Rwaserera. Mbese igihugu cyose kirashika n'isahinda gitera Rwaserera. Baramusakiza barasahura ibyo yari afite byose. Urugo rwe baruha inkongi, ahari we haratikira hazize uwo mucanshuro Rubanguka rwa Mpama w'Ishyiramuruzi. Kuva ubwo rero babona abantu benshi bari ku musozi basahinda, bakavuga ngo bateye Rwaserera. Ubwo baba bagereranya n'abateye Rwaserera rw'i Rusororo azize agasuzuguro n'umurengwe. Ngayo nguko inkomoko y'insigamugani Rwaserera. Ngaho mugire Imana murakarama.